Kalisa Rashid turakwakiriye. Urakoze cyane. Umeze neza? Yego. Akabyiniro ka Chidi Benz gasobanuye. Chidi Benz. Hariho Chidi wenda ni Rashid yo Benz ni Benz y'imodoka ni Benz. Na akazina ni abacuti banjye twakinanaga muri seke bakanyise babukuru. Mwagere mikoro gato. Babukuru. Ni babukuru ndi mwana witwa Didier wo Murundi. Babari babikurije kukize. Sinzi. Birukankaga nka Benzi. Sinzi umenya. Oya menya ari umucuti wo bagiraga i Burundi witwaga gutyo. Cyangwa wabaga amazi menshi nka Benzi. Kubera kuba inshuti nabo cyane hari barakanyitirira. Okay. Mwamwumvise rero ni mwamubonye ni Kalisa Rashid yamaze kugera muri studio. Rashid, reka duhere ku mwaka wawe nka Rashid Kalisa Chidi Benz. Wagenze neza, wagenze nabi, urawurizima gute, urawugaragaza gute umwaka umwe ukinnye muri Rayon Sports? Ntabwo turi busubire muri za AS Kigali, turebe uyu mwaka wenda. Navuga ko bitewe n'intego ni nazanye muri Rayon cyangwa n'intego tena nasanze muri ekipe, navuga ko wagenze nabi. Gusa mu ntangiriro ntabwo twatangiye nabi, ariko buriya nko ku mukinnyi navuga ko kugira sezo ndigende neza bitagendera ku mukinnyi nda ku giti cye gusa. Rimwe na rimwe ndagiye bisaba ko na ekipe ndi bimeze neza. Rero navuga ko twatangiye neza, ekipe imeze neza, turi kumwe neza, ariko uko sezo yagendaga igenda niko hazagamo ibibazo bitandukanye byagiye byafekta abakinnyi bamwe na bamwe, nk'ikibazo yenda cy'abatoza, ikibazo yenda cy'abakinnyi bamwe na bamwe babaga bafatiye ekipe runini bakagenda bavamo. Navuga ko urugero twagize ntabwo rworoshye rwagiye runatuma rero bamwe na bamwe sezo itaba nziza kuri bo. Kari hari abakinnyi bagiye birumvikana, amazina ni menshi dukunda kubasubiramo, abanatumye wenda Rayon Sports icika intege, ariko contribution yawe ku buryo bwihariye nk'umukinnyi mukuru, umukinnyi wakinnye no hanze ya Afurika muri Rayon Sports, umwaka wawe ku giti cyawe turetse ibya ekipe, wari uteye ute? Nibyo nana kumuje mvuga ko ntabwo wagenze neza. Sinavuga ko tena utagenze ijana ku ijana, kuko nihagera ari igikombe twatwaye cya Super Cup kandi nari ndimo mbasha no gutsinda igitego cya kabiri. Tuza gukinira igikombe cya kabiri twakinye cya Imbari Rose Cup, sinibuka neza igikombe twakinye cya kabiri, nacyo turagitwara tugitwaye Kiyovu. Tugitwara Kiyovu ku bwa Burende. Burende natwe twatsinze bitatu. Ndabyibuka mwishyuye AS Kigali ingoma dutera penalty umunota wa nyuma. Yari yabyaye byagoranye mu gukomeza rero shampiyona mu gutaha, kuko twanakinye match dushaka kujya mu matsinda ntibyagenda neza. Navuga ko muri Rayon ngo hahise hazira n'agatotsi, yaba imibanire yanjye wenda n'abareyo kuri penalty narase kuri Bengazi. Navuga ko wenda ngo niho byatangiye kutagenda neza, dutangira shampiyona numva byaratangiye kutagenda neza cyane, igezemo hagati dutangira retour. Nyuma yaho ariko nabwo abandi bamaze kugendera ba Ruvumbu nabwo byongeye kumera neza, bikina match za Sunrise, Mukura, Etoile de l'Est, numva n'ibitego byagiye bitsindirwa muri abigizemo uruhare. Nyuma yaho izi match za nyuma rero aho navuga wenda nari nkenewe kuruta ahandi hose mu gikombe cy'amahoro, ngira imvune sinabasha gufatikanya n'abandi. Ariko kari umugoroba wa buriya munsi mumaze gusezererwa na Al Hilal wari umeze gute hagati yanyu abakinnyi? Umugoro cyangwa se imyitozo ya mbere mwagarutse nyuma yo gutakaza iriya match byari bimeze bite ku kibuga? Urumva ni ibintu byumvikana n'abantu be bacitse intege no kubabara, cyane cyane byonyine nijoro rya match irangira nk'abakinnyi twakira ama message menshi cyane, njye nakira ama message menshi kuri umva ndi mubarase penalty, aba bambwiraga na n'ikindi n'ubundi muri Rayon wenda tuzabakorera wenda cyabashimisha niyo byarangiriraho, n'ibintu byinshi abatishimye urumva uko batubwiraga ibintu byinshi.
rero urumva no gukomeza urumva kubera no gucika intege n'iki tutangira champion tunanganya Marine urumva byahise bisa n'ibihinduye isura seze uko twetwa itangiye byese bisa n'ibihinduye isura mu nzego zose ko nabivuga mu bakinnyi ya mu bafana ya mu buyobozi ya rukuna abantu babonaga bacitse intege mutoza Kalisa atari byo kumutaka kubera hari nkiza ko ari umwe mu bakinnyi beza wanatoje Kalisa twabanye mu bihe nabyo bitoroshye twabaye mu gihe cyane cyane itangazamakuru ryaga rivuga ngo indege ntizima cyagiye ntabwo cyari cyoshye ko twari turi kuri urwo rugamba yego Kalisa rero twarabanye nabwo aza kugira imvune ya aza kurwara meniske abaganga b'ikipe y'igihugu ntibarasha kwibona neza kugeza ubwo yaje kwibona nabyo binatize ntabwo Kalisa rero nabandi bose mu kwa muzi ntabwo ari umukinnyi mubi ntabwo ari umukinnyi mubi afite ikintu ashobora gukora hagati mu kibuga mu bakinnyi dusa mediateur afite ikintu akorana mu kibuga hariya ni agafoto ko mu ikipe y'igihugu afite akabanda ni bandage ku kuguru ko agira amarurance meza agira amakude meza kandi ibyo ni ibintu biranga umukinnyi wo hagati kubona vuba no gufata icyemezo vuba ni ibintu biranga umukinnyi wo hagati ibyo rero bintu akaba bifite akagira ama tiradozi muri tiradozi muri mbese na mipira igaruka muri mediana akamenya kuyisubizayo ikabyara ibitego ibyo kagira kandi mu mashoti aremereye ibyo niho Kalisa arabifite abatoza hari igihe wenda urugendo rutabera neza umukinnyi ntiwe ntiwe mwiza nkuko nabyivugiye ati ingamba nari nazanye muri siporo nk'umuntu wavuye muri AS kigaragaza muri siporo nawe ugiye mu mwanya wumva ko atabashe kujya ku ntego ye kubera izo mvune kubera ibibazo runaka byejo byato natoya ariko iyo mvune muri AS Kigali uze muri siporo nk'umukinnyi ubuze byanze bikunze ko ngaho arahantu ugiye kongera gusubira hejuru kugira ngo wende ufungurirwe n'ikindi kirere n'abandi batoza barawe kubwira izo karite cyane hanyuma izo karite turazifite n'abatoza baragukundana no kuva mu ikipe y'igihugu ariko nanone se izo mvune za hato na hato ntabwo zizakubera imbogamizi kuri kariyeri yawe kuko ndasubiza amaso inyuma muri cyane wari umukinnyi ngenderwaho muri Cameroon bigeraho ukakina iminota mike match nk'eshatu zose icyo gihe ndumva Mashami na Eric watoza AS Kigali baraje no guterana imbere muri interview zabo harabayeho kutumvikana hagati yabo muri AS Kigali uko babaga bagukeneye waje wabaga uri umukinnyi uhari ariko bikageraho nyine ubura ukagenda kubera imvune meme shoze muri Rayon Sports mu cy'amahoro majari waragiye hasigaye Roje gusa niwe wari ugiye kuyobora ujemo neza urongeye urabuze ntibiribuze kukwicira kariyeri ku buryo n'ama ekipe nayo avuga ati uriya ntajya kina match eshanu zikurikiranye umunani byo icyo kintu kino nabivugaho wenda munanda bari kubivuga rige nitangaza amakuru wenda ari ukuntu wenda rivuga nk'ibintu wenda uko bitari ugasanga n'abantu bayifashe gutyo ariko ngiye kuva natangira kariyeri yanjye imvune mvuga nagize ikomeye n'iriya y'ivi ariko nabwo sinavuga ko ikomeye koca arabizi meniska buriya ntabwo ari imvune ikomeye cyane niyo mpamvu yatinze kuboneka rero navuga ko ariyo mvune navuga yambaye usibye kwenda mbaye mu gihe navuga wenda kitari cyiza kuko ni igihe yenda abanyarwanda bose barebaga televiziyo muri cani numva ko ariyo mvune yo kubwanjye muri kariyeri nagize ikomeye iyo ngize muri Rayon nayo niyo navuga wenda ya kabiri navuga wenda kwimenyekanye wenda cyangwa ahantu bari banyeneye nayo indi mvune nigeze nunga bavuga wenda mbangamira muri kariyeri cyangwa se ari ikindi kibazo yanera numva ari izo mvune ebyiri gusa no ku bantu na twabanye bawe kubwira cyangwa nagiye nyine hose rero kuvuga ngo wenda ari ikintu byambangamira muri kariyeri ndikumva ko nabyo kuko sinavuga ko wenda iyo ndi mvune ishobora gutuma umwanya wenda cyangwa ibyo wenda ari bugere icyo gihe utabigereho igihe ariko wenda biterwa na disipurine w'umukinnyi uko mbyumva n'uko wenda tubyiga ikindi wenda ni uko n'imitekerereze yawe wenda uko ushaka kugaruka mu gihe utakinaga uko wenda ufata ibintu uko ubayeho nibyo bintu mpa agaciro cyane kuruta wenda ukumva ko wagize imvune kuko ni abakinnyi benshi bagira imvune
na Abdul urebye na Abdul umunsi rwego ari gukina we yagize imvune nyinshi zikomeye kuruta nizo turi kuvuga yagize ligama croise avunika mu bagi vikabiri yagize tandu dashirumva ni imvune zikomeye umupira ariko kuri umunsi ari kurwa ari gukina iburayi kare gukina neza nago mvuga ko imvune ku mukinyi ni ibintu tugendana byo shaka kukubaga uburyo yenda wayivamo n'uburyo wagaruka uko nyira y'ikipe nationale nyivamo bamara kunkora operation numva nagarutse muri Sigali dukinye ikombe cy'amahoro turagitwara natsinze igitego tujyanwa muri Confederation Cup mfasha Sigali kwikarisha n'ingi watsinze igitego rero numva ko bituruka na ku mukinyi ko yakira ibintu nuko akuwashyiramo imbaraga kugira agaruke wenda Karisa ni uri umwe mu bakinnyi bakuru n'ubundi byorohera cyangwa se bitagora cyane gufata umwanzuro mwiza bigendanye no kubusuzuje amasezerano muri Rayon Sport nyuma y'umwaka mubi ushobora kuba byaranatumye wenda udahamagarwa muri ekipe nasionali hakurikiyeho iki urerekeza hese hari abantu mwatangiye kuganira bimeze bityo bya nyuma y'umwaka ndimo ndakira kuko urumva turi bukine match retour igikombe cy'amahoro numvaga nshaka kuza nkafashe ekipe bituma ya Bugesera bituma mvugana n'abaganga kugira wenda ndiho kunakora ku buryo naza nkafashe ekipe turabigerageza ibishoboka byose ariko ntibyaza gukunda byanaviriyemo tena nabwo ibintu byinshi uwo mwaka avuga ngo sinshaka gukina ariko tena akibaza impamvu nashaka gukina byo kumva ni wanabitekereza ngo bifate rero biba ngombwa ko nduhuka nkareka nkakira neza kuko nari nababaye ntabwo ari ahantu tena horoshye guhita ubakiniraho byoroshye rero biba ngombwa ko oya ni umutsi kwita ku ijuru kwita ko biba ngombwa ko rero Dr mbwira ibyo uza naruka nkakira neza ubundi sezo yarangiye nkareba ukuntu nzagaruka ameze neza kuri icyo kibazo warumbajije kigikurikira urumva nibwo turangije sezo ubiteka ryose twe tuba dushaka gukina ku rwego rwenda rurenze shampiyona y'u Rwanda ushaka kujya hanze nibyo tuba twifuza ariko sinakubije na kujere nabo nzasohoka ariko wenda nibyo nifuza nuko ti ni umunsi nakwirinda na ekipe mu Rwanda ubu ngubu nzakinira nibyo tukirimo hari ama ekipe mwatangiye kuganira yaba hano mu Rwanda no hanze oya ayo ari kuganira no kukwifuza umuntu yaratangiye guhamagara na telefone urumva nka amakipe abiri ya mbere ndavuga ubwo ayatwaye ibikombe agiye no gusohoka bajya gutangira imyiteguro yo kujya muri za Champions League na Confederation cyo kimwe n'andi mu ekipe yo hanze atari yo mu Rwanda nta na ka telefone zirari vuba muzabimenya wenda hari n'ikintu kimwe nunganiye Rashid yahuye nacyo nacyo kitoroshye wenda yavuze muri general ayo kugira ngo umukinnyi nk'uyu wahuye n'ibibazo nk'ibyo abisikanwe n'abatoza batatu bane nacyo ni ikindi kintu gikomeye kuko umutoza umwe amaze kwiyadabuta ku mikorere ye haza undi afite indi viziyo ku buryo antrenoma ya mbere umutoza yahita agiramo ibintu bya azagenderaho hakaba wenda antrenoma atayikoze cyangwa akubwa yikoze ntayikore neza urumva donko isimburana ry'abatoza naryo aricyo ry'impakse ku mukinnyi nk'urumva ko avuga ati ndashaka gukina ariko yaza kuba hari umutoza wakurikiranye ibyo bintu byose abireba azi Rashid wejo bundi iyo taburo de bobuye nkeka ko iyo maci ya Bugesera ashobora kuba yanakina kuko umutoza aba agomba kuba mbere kuvugana nawe umutoza aganira n'umukinnyi kuko aba afite raporo medikali none akaganira n'umukinnyi none ibyo birangiye umutoza nibwo aganira n'umuganga none bakumva bakareba ikintu ashobora gufata perezida nibyo yavugaga byo muri byirinde ndibuka ko nawe wari uhari n'umuntu Rashid twakurikiranaga hari n'igihe mwatoroma ari we waganiriye wenyine nkakurikirana Rashid wenda na Natumi ishobora kuba yifiteho byinshi nzi nkakurikirana Rashid nkanamusanga nawe yakubwira nkareba kuri Nivoa Meniske wanayitesita ntiyumvikana yakora anterinema ukabona Rashid ari hejuru ameze neza igira ngo wari uhari yajya mu kibuga yakwiyangaje iminota 56 antrenoma yose bukeya decrassage wenda niyo yakoraga gake kuko bari kumwe n'abaganga ariko ikurikiyeho n'ikurikiyeho ugasanga Rashid ari hejuru akajya mu kibuga tukagira inama na head coach tukiga kuri kaye
tukageza ubwo dushyiramo abaganga tugasanga kitagomba gukina ni ukubera iki hari igihe indwara ishobora kuza ikanihisha ku buryo burambuye rwose ninagaragara ngira ngo irimbe warwari uzikwagiye kumucisha mu cyuma icyuma kirimbe se n'igikwanye iki Kigali ku buryo watabonye meniske mwebure yaravuze ko abinda twabwirwa niko byagenze ntiwigeze utekereza imvune ibuze ntiwigeze utekereza uti barandoze bijya bivugwa urumva imvune natekerezaga ko mfite bambwira ko ashaka kuri meniscus kandi ukuntu iteye ni utuntu tuba hagati mu ivi dutuma amagufa adakorana sasa ukuntu bayisobanura bavuga ko biterwa n'ukuntu yakomeretse iyo rero yakomeretse cyane biroroha kuyibona ariko yenda yakomeretse gahoro ari igihe bigorana urumva nk'iyo ufite imyitozo ufite itako wenda riba nk'ari nini akenshi igihe gitagaragara ariko iyo hajemo fatigue urumva buriyo umuntu atangiye kunanirwa ko ziriya manshi zabaga ziri ku rwego rwo hejuru bitandukanye n'imyitozo hari igihe wenda cyageraga ugasanga nyine imbaraga zindi zihakingira ziri kugenda zigabanyuka cyangwa zishira bigatuma rero kugira ngo ako kanya nyine iresiste ku gitagaragara ugasaba biragoranye habaye interne hakaba na externe urumva ni turiya tuntu tuba turi hagati mu ivi turiya bihutirwa n'ukuntu kakomeretse urumva ko icyo gihe kari karakomeretse ho gatoya niyo mpamvu byagera mu minota 55-60 kubera kunanirwa ko ukuguru kumwe utangiye kugira fatiga bikanga ejo umutoza ahubwo ati kigenda bagaragaza kabiri buri tayari kigenda bagaragaza 60 bikongera bikanga hari icyo nari nkubajije umukinnyi yajya agera mu bihe nk'ibi ngibi imvune noneho imvune ikanabura agatekereza ati barandoze runaka yarandoze hari n'umukinnyi rwose abakinnyi bajya babitubwira ati runaka yarandoze ndabizi niwe wangiriye hari godiyoze nambaye hari iki ibyo baho mu bakinnyi n'ibisa ntiwigeze utekereza kiriya gihe rero buri gihe buri imvu nange yazanaga ikibazo nahitaga nibuka mvunika ukuntu byagenze twari turi Bugande turi gukina na KCCND muri Ayisi Kigali mbere yuko nza mu Mavubi urumva reaction nakoze ndababara numva ko mbabaye icyo gihe mpita nanavamo icyo gihe rero byabaye ngombwa ko abaganga ba Ayisi Kigali bavugana n'aba nasiyonari bitewe n'ukuntu bambonaga bankora atesite baravugana bamwe ko njya muri ekipe nasiyonari ngezeyo urumva nta n'iminsi yaciyemo ko twarakinnye bucya dutaha ntabwo twageze mu rugo kandi no muri kovide tujya tujya muri lokali rero nkomerezaho buri myitozo numva nta kibazo ubu nyuma ya maci nongeye gukora ndi muri ekipe nasiyonari muri myitozo numva nta kibazo dukina maci mikari na kongo nyina mita kabiri yose mpamya ko wenda iriya maci yo nza gukina maci yose yenda ari ikintu cyari kugaragara ariko nakinnye mita kabiri biba ngombwa ko rero dukora voyage nyuma y'umunsi umwe niba atari ibiri tujya muri cani rero gikina waba afite umutwe nicyo gihe mbabara ukuntu nakoze agisiyo nkumva ndababaye kuko kereka wenda mbyuka nkumva ndababara cyangwa nkajya muri maci nkumva ndababara ariko nimwibukaga ko ari agisiyo tunakoze nkababara bigatuma rero mpora nzirikana ko wenda ari icyo kintu n'ukuntu banansobanurirwa uko imvune iteye nkumva nibyo nakundaga kugenderaho Rayon Sports usojemo amasezerano nayo ntimwigeze muvugana haba mu mwaka w'imikino ugikinwa haba n'ubu ngubu kuba mwakomezanya oya ndakeka bitewe no kwinosezwa kuri Rayon Sports wenda yabyenze cyangwa ko wenda abantu bayifata ntekereza ko wenda ibintu byo kubavugana n'abakinnyi cyangwa guhita bajya muri iyo gahunda byari bigoye bitewe n'ukuntu inosezo yagenze niko wenda njye mbyumva ariko sinzi wenda ashobora kuba ari nabo bavuganye nabo si ntabwo mbizi ni uko nguko nyumva ko ntabwo ngiye tujye tuvugana mwakomezanya muvuganye kwegereye iyo twakomezanya kuri Rayon Sports ni ekipe nziza kandi uranumva ngiye uratsa n'umuntu nawe ifite ideni urabyumva ariko wenda si mvuga wenda ijana ku ijana nshobora gukinira Rayon Sports kwishyura wenda no kunyifuza wenda ugasanga hari ahandi wenda ntibigende neza ariko ni ekipe nziza mu Rwanda nta mukinnyi nta mukinnyi utakifuza kuyikinira ku bwanjye numva kuba nakina Rayon Sports ari ibintu by'agaciro mbere yuko nza kukubaza kuri iyi penaliti tushyira poste yawe kuri social media zacu za ishusho abantu niyo bahitaga bagarukaho cyane cyane aba Rayon Sports reka nsubiririmbe gatoya hari ibyavuzwe ko hari match wakinnye baragusigarana bagiye kugupima ndetse ngo wamaze nk'amasaha ane kuri stade twari kumwe ariko sine byarabaye amasaha ane aba arayiki bigenda bitinde nimbo n'ibintu bisanzwe kuko namba pejo ubundi ntiyasohokanye na Paris Saint Germain mu Budage signo iduna park match irangiye
Sasa byabaye ariko muri cano ubundi ari giye kigera bagafata abakinnyi runaka ni bire nimwe birebana dopage bapima ibirinde bapima inkari ariyo umukinnyi yageramo rwose akabura inkari ko uvuye no muri maze akanwa namaji inkari kamikabo nicyo nashaka kuvuga kumupima ni bisanzwe kuko yaza kuba yanafashwe twari kwa twaramenye baramubane ahubwo nashaka kubaza ukuntu yahamaza ayo masaha yose ngo ikipe igera aho yigira kuri hotel bamwe bati ubu ntacyo turamuzana wari wazibuze ko byagenze n'ubwoba oya numva nyine mvuye muri match kandi uvuye muri match watakaje amazi menshi ariko amasaha nayo ntabwo yagezemo sinzi wenda bavuga amasaha ariko nayo ntabwo yagezemo gusa twaratinze byo twaratinze kandi abandi barangije match ndabagomba no kujya kuruhuka si uko atari nanjye gusa nabo yindi ekipe twe twakinye twe turi kumwe twamaze icyo gihe twe turi kumwe ntabwo bawugira se icyo gihe niyo wadutafashe oya ntabwo bana mfite ahubwo numvaga nanjye bari kunindira hanyuma iyi penalty kuri Al-Ahli Benghazi warase kigenza ayiturebere neza ndumva ari ya nyuma ni ya nyuma ni ya mbere ni ya mbere ni wowe wateye ya mbere abareye ugeze kubikomozaho ngo abantu benshi baranyandikiye bakubwiraga iki nabagukonsora nabaguha kuraje unayitubwireho mo gakeya kuko muri Super Cup wari wayiteye usanzwe uri umukinnyi utera amakufura muri za AS Kigali wari umukinnyi mwiza utera amapenaliti n'amakufura aha watekereje iki rero ubundi nkunda gutera penaliti mu ruhande rw'iburyo rw'umugaridi nanjye niko mbizi abagaridi banakumvise nyine oya kenshi ushobora no guhindura kuko ushobora no kuyiterenda akajya ariko iburyo kuri iyi poto ya mbere abantu babona ariko ino maci urabona ino maci nk'uko twari twize kuri aba ngaba natekereza ko wenda natwe wenda batwizeho ariko ndavuga iyo ntera yose ndageza gushyiramo imbaraga kandi meze inguni kuri iyo ntera zawe ziza kuri iyi poto ya mbere hano umusifuzi ahagaze ariko ngiye ku bwanjye wenda navuga ko n'umupira rega usibye ubuhanga bw'umuntu cyane ibyo akora n'amahirwe rimwe azamo rero ni navuga ko wenda ari nk'ibyago nagize kuba wenda narafashe irashwa kandi nzi ko ni ku bwanyu numva ni ibintu bibaho mu mupira si ibintu nahitamo biranshi intege bimbuze gukina nk'uko nakinaga kuko ni ibintu bibaho mu mupira twaragira abamarikinyosi mu gikombe cy'isi barasa ari abakinnyi ngenderwaho muri Brezil n'ibindi bihe byinshi tureba mu mupira tujya tuyibona rero navuga ko ari ishuwa wenda nakoze ntiyaba nziza wenda iyo utsinda wenda byari kuba ntari kwemeza ko Silva Bernardo Silva n'ubutekinisiye bwe arata penaliti akanayitera mu buryo bworoshye aho umunyezamu akayiha penaliti ntabwo ari ikintu burya ni ikintu kibabaza ariko kurata penaliti ni mbona ahubwo abahanga benshi bazirata ko ndumva ntarabona masta zitera poto cyangwa zikajya udusanze turi kuvuga ku mwiherero wa Rayon Sports ari deba twariho wa Yezu ntabwo ashoboye wa Yezu yagize sezo mbi wa Yezu nagende nk'umuntu ubaye muri Rayon Sports umwaka umwe aba bantu bagiye mu mwiherero abavuga ibyo wabagiriye iyihe nama kuko ikibazo cyo kudatwara igikombe muri iyi sezo wari umuyobozi wanyu wa Yezu Jean Fidel kugira ngo Rayon Sports itware igikombe nagende haze abandi nabo urabazi wabaga muri za AS Kigali abo bamuvunyi bagacinya batadeyo bande koko nibo baba aribo bazi wa Yezu agende n'umuntu wayibayemo bakugishije inama bagira ihe na ubibona ute urumva wenda kuko iza mbere sinazibayemo n'abagana hari ariko turi abanyarwanda kuko nanjye numvaga amateka yareyo nk'uko koca mu kanyama dusobanurira n'abakinnyi yenda bakinaga menshi twabanye mu isonga twavuye mu isonga njya muri polisi bakeve baza muri reyo nkumva rero twa kenshi turi kumwe tuganira twasubiye narazumvaga rero ngiye ku bwanjye nkurikije nduko numvaga reyo mbere nuko uyu munsi niyo nagezemo nabayemo ngiye navuga ko byibuze uko twatangiye sezo tumeze iyo wenda imana idufasha tugakina shampiyona kuriya tukanayirangiza kuriya wenda mutoza ntihaze mu ibibazo abakinnyi nagiye ugenda ntihaze mu ibibazo navuga ko kuri uyu munsi abantu bakwiye bavuga ibindi ku bwanjye rero kuvuga ngo sinamenya ko bavuga ko perezida wenda agenda kuri superi coupe ariko wenda byari bimeze
kuko nawe ari match ukomeye. Match ari ikomeye nayo apere yaguze abakinnyi benshi bakomeye murabizi. Kubitwa nk'akana rwose. Ukuntu match yageze murabizi. Rero umupira kocera bizu umupira buriya bisaba gutegura kandi bari mu mupira bamo detail nyinshi. So kuvuga ngo kuko tutabutwa igikombe ngo bivugwe gutyo birangire. Uri umupira kugira utwa igikombe ricyo bisaba. Simenye ko Apeli yatwaye igikombe ari nziza kuturusha kiragiye. Ariko kurebye ko Apeli yabayeho muri champion yose. Nuko we yakipinze ibintu byabo biguma hamwe bagerageza guhozaho. Nicyo kintu mbona cyabafashije. Ahubwo Rayon Sports no kuba president yaratuyobe tufata umwanya wa kabiri. Hari polisi ayo andi makipe ataragize ibibazo n'ibyo twageze. Mamenya ko ari akazi gakomeye ku bwanjye. Ngiye ku bwanjye nubwo bavuga ngo ni umwaka wari wapfuye ubusa ariko ntibageze neza pe ko twabishakaga. Ariko tena hari ibintu byinshi byakozwe. Byanarwanyweho kugira ngo na tuyu munsi reba yari irahiriye umunsi rero kubwanye bye president uko yatuyoboye uko twabanye n'umuyobozi mwiza n'umuyobozi utemera kwenda ikintu yakwemere ndukibura nuko najyaga mbyo muri ryo ya mbere nubwo nayibayemo nabyumvaga mu bacuti yanjye gutyo ni president wenda igihe cyose navuga twabanye mu bihe bikomeye niko navuga ubyo wenda byo kubura amatsinda yo kunagwenda nigeze mbona ikintu gihunga abana muri yo namvuga ngo twayanze banze kuduhemba cyangwa wenda twakineye prime ni twayibona mpamya ko ibintu byose twabaga twemerewe twayibonaga rukare twarayikoraga ekipe ni nagumaga ubona ari ekipe usibyo kintu cyabemo cyo kubura abakina abatoza ke nabyo utavuga ngo ni umuyobozi ku bwanjye uko arantu bigera nk'ubu ni wavuga ngo urabuza nka Ojira wenda ashyize amafaranga ku mari muri contract akagomba kugenda agashyira amafaranga muri contract ni wavuga ngo urabuza umukinyi kugenda wenda niko mbyumva Abdul nawe the same ibintu ruvumbe ndabyamubayeho buri munyarwanda wese yabyumva eh nago ajye gukonda na president kandi ari we mukinye navuga ngo ari urufunguzo zenda muri Rayo wari uri gutsindira Rayo ibintu byabaye mwarayibonye ni wajya kwishyira kuri president rero muri kije ndukoreye yobowe uyu munsi nkakurikiza inzira yenda nyibonamo kubwaje nyina avuga ko ari umuyobozi mwiza ahubwo wenda abone umva batari kumwe na wenda bakamutiza mbaraga bagafatikanya Rayo yaba ikipe ikomeye cyane. Jire meto ikibazo cyanyu ni umutoza wakomezanya na Rayo nawaranyije amasezerano. Rero nibyo navugaga nyine ekipe nabo bari bakantu kamwe gusa uko koca uko tubanye uko namubonye ni umuhanga afite imyitozo afite navuga ashaka gutunga ekipe akagira ibyo yigeze bitewe n'ubushobozi afite ariko nawe yaje mu gihe gikomeye ku bwanjye niko mbibona yaje mu gihe gikomeye ekipe ifite ibibazo byinshi bitandukanye none leta nakubitanira yuko abakinnyi ngenderwa bibahari bahita bamutana aho bakagenda urumva naga ibintu byoroshye kubatoza yenda kucaraza kudufasha simbizi ariko naga ibintu byoroshye rero kubona we yarakomeje nk'umuntu washaka kwibeshya bitena n'abakinnyi bamusigiye nawe agahita apanga ibintu byinshi urumva sige muri situasiyo igoye urumva natwe twe duhari imwe aramubuzenda yumvaga agomba kumufasha naga situasiyo ziba zoroshye mu mupira rero ibyo yagaragaje navuga kuri we turi twarize amanota menshi tunafite abakinnyi benshi bagiye ariko tugira amanota menshi uko rero turi ngo twabone amanota menshi kurusha Fazare rero ku bwanjye navuga ko ngiye wenda ba hafi cyane mu kurekrita abakinnyi ariko bafite ubushobozi bwo gutoza Rayon Sports. Okay. Kalisa Rashid reka tumushimire cyane ku kiganiro aduhaye ndetse no kuba yemeye kutubera umutumirwa n'ubutaha nitumwiyambaza twizere kwa muri iki gihe cy'ikiruhuko niwe wa mbere twakiriye ubwo natwe turamukunda nyine yabyumvise murakoze cyane hano kuva champion irangiye murakoze cyane so ubwo turakwifurije gukira vuba no kuzagaruka mu Mavubi aya Mavubi nayo aritegura imikino ya gushaka iki gikombe cy'isi ubundi Mavubi urabona gute muri iyi minsi wenda mbere yuko tukurekura batsinze match bitwaye neza muri match ebyiri batsinze South Africa banganya na Zimbabwe udahari nabwo bagiye gukina izindi match ebyiri Amavubi urayabona mu kisi ye rero buriya amavubi muri kino gihe navuga ko ari mu bihe bike wenda tujya tugira yenda bikaba byiza navuga ko wenda igihe duruka kugira ibihe byiza wenda ni muri cani nimba nibuka neza navuga ko rero muri iyi minsi tumeze nk'abari mu bihe byiza ahubwo wenda ikintu na basaba wenda abantu bavuga ku Mavubi abantu bayaba hafi ni ugukomeza tukabatera imbaraga kandi no kuba abakinnyi bari gukina gutya kompetisiyo zigoye buri gihe akaba arimo tuvuge nk'urugero nk'uyu munsi Gilbert amaze iminsi atsinda ibitego
Gilbert ariko kumva abantu benshi bararekama ku mwanya kwa kaje umunyango mukinye nda ngo baye haye ubwene gihugu kandi ari mukinye ari gufasha igihugu ari gutsinda ntamwe ko bitego Gilbert amaze gutsinda yaba ari umunyamahanga uriho ubitsinze ariko umwaka we mumufata mu gihugu kuri uyu munsi ariko ugaciro mbona Gilbert batakamu rero tugerageze ariko rago nago byakagenze kuko twakabaye tubashyigikira twatera imbaraga twareba ko byibuze niyo tutajya mu gikombe cy'isi ariko wenda hari indi marushanwa akomeye tukajya mu cy'Afurika nabwo byaba ari ibintu byiza kuri twese ku banyarwanda turagushimiye cyane Rashid wakoze kwitabira ubutumire bwacu.